uziko bibujijwe kugendesha ikinyabiziga kigendeshwa na moteri mu nzira nyabagendwa udafite kandi utitwaje urushya gutwara ibinyabiziga rwatanzwe na polisi waruziko hari ibyo wakorera mu muhanda bibujijwe bigabangamira amategeko y'umuhanda ukajya mu mategeko nshinja byaha urashaka kumenya amategeko y'umuhanda urashaka kumenya gutwara ibinyabiziga urashaka gutunga uruhushya rw'agateganyo rwo gutwara ibinyabiziga urifuza gutunga uruhushya rwa burundu rwo gutwara ibinyabiziga dukurikire kuri PAN na mwarimu Patrick.